Karangwa Jackson atangaza ko yabyaranye na Nibagwire Marie Claire gusa ntibabane, avuga ko yakomeje kujya agenera umugore ubufasha bwo gutunga umwana nyuma za kumenya ko ubufasha atanga butagera ku mwana, kuko ngo Nibagwire yari yarajyanye umwana mu cyaro batabanaga. Yavuze ko nyuma yo kubimenya kubwumvikane yamumusabye akamumuha akamugarura mu mujyi wa Kigali akanamutangiza ishuri, gusa ngo ageze muri materineri ya gatatu nyina Nibagwire yaje kugaruka afata umwana akiva ku ishuri amusubiza mu cyaro rwihishwa. Ngo nyuma Karangwa yaje kubimenya nawe ajya kumureba asanga umwana yararwaye imuja kuko atitabwagaho, ndetse aramufata aramuzana, ibyatumye aregwa kuri polisi ko yamwibye. Ngeze i Kigali nsanga yandeze ko nibyo umwana, mpamagarwa na polisi y'i Remera ndagenda mporerayo nawe, dore kuko umwana ameze imvunja nayo ntari nazi muhandura, ntiyaherukaga amazi. Barabyitegereza baravuga ati ugomezanya amasezerano mwari mwaragiranye, ugenda usubiza umwana ku ishuri umurere nk'uko bisanzwe ujye umwohereza mama we amusura. Umwana ndamusubirana ndakomeza ndamurera, aho COVID iziye namwoherereje mama we nk'uko byari bisanzwe ngamusura. Yatangaje ko kuva ubwo amaze kumumwoherereza yaje gukenera ko umwana agaruka ku ishuri, ariko asanga nimero y'uyu mugore yarayikuyeho anagiye kumureba aho yaratuye asanga naho yarahimutse. Avuga ko yagannye urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB ngo rumufashe, yandikiye icyicaro gikuru bamwohereza kuri RIB Kacyiru mu ishami rifite serivisi zikurikirana ibyaha by'ihohoterwa rikorerwa mu ngo, ndetse n'ihohoterwa rikorerwa abana by'umwihariko, ariko bamusaba kugana inkiko. Ibyo avuga ko yabonaga ari amananiza ngo yaje kugana inkiko, maze urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rutumizaho nyina w'umwana aza no gutsindwa, ategekwa gutanga umwana, gusa ngo kuva ubwo yahise aburirwa irengero. Nganya urukiko ndarega ntanga ibimenyetso ngaragaza uburyo umwana yari narimbanye nawe nta kibazo afite, nerekana borodero zo ku ishuri yigagamo, nerekana uburyo mama we yamufataga nabi nkoresheje uburyo bw'amafoto. Turaburana, mama we araboneka agaragaza yitaba urukiko, turaburana ndamutsinda. Urukiko rwemeza ko ngomba guhabwa umwana akazajya asura mama we, ariko tugasubirana. Ngiye kumureba nahise ngana RIB ikorera mu mujyi wa Kabuga, imbwira ko ngomba kugenda nkazana inyandiko yo mu mudugudu no ku kagari no ku murenge igaragaza ko uwo muntu atigeze atura aho hantu yagaragaje kuri iyo myirondoro yitabiyeho. Naragiye ndabishaka njya kuri mudugudu ku kagari njya no ku murenge, banyandikira ko bemeza ko atigeze aba aho hantu. Ngiye kureba umuribu wari wabintumye nsanga hari impundi, arambwira ati jya mu murenge utuyemo niho bazagikemura. Ngiye mu murenge ntuyemo wa Nyarugunga, barambwira kuri RIB yaho barambwira bati wowe subira ku rukiko ruba ari rwo ruguha icyemezo, iki ngiki ntabwo gishobora kugira ngo dufashe. Nsubiye ku rukiko, urukiko rurambwira ati amarangiza rubanza na kashe muruza twaguhaye birahagije kugira ngo izindi nzego zigufashe, nta kindi cyemezo twaguha. Akomeza avuga ko nyuma yaha yasubiye ku mukozi wa RIB ku Kacyiru mu ishami rifite serivisi zikurikirana ibyaha by'ihohoterwa rikorerwa mu ngo n'ihohoterwa rikorerwa abana, abo yari yanoherejweho mbere n'icyicaro gikuru cya RIB yakirwa n'umutesi Kabaka, ari nawe wamubwiye kugana inkiko. Avuga ko ahageze ngo yaje kubwirwa gusubira ku cyicaro gikuru cya RIB yasubirayo abandikira bwa kabiri, nabwo bamusubiza ku Kacyiru ngo afashwe, gusa ngo agezeyo yabwiwe n'uyu mukozi wa RIB ko nta bushobozi RIB ifite bwo kumufasha. Yenda hari natekerezaga ko byari nk'amabura kindi, ndavuga nti reka mbikore musubiraho. Naramuhamagaye nsaba ko tubonana, arambwira ati kuva ikibazo cyahari cyo nagikozeho akaba ari umurongo nagihaye kugira ngo nongere ngufashe, nuko wongere ukandikira headquarter hanyuma bakunyoherezaho nkaba nagufasha. Ndongera ndandika inshuro ya kabiri, nandikira kuri headquarter ya RIB, maze kubandikira mu kunsubiza nanone banyohereje kuri wa wundi wari waracyakiriye mbere, wanyohereje mu rukiko ukorera muri GDF Kacyiru. Twarabonanye ambwira ko RIB nta bushobozi ifite bwo kumenya aho umuntu aherereye, ngo nimubona nkamenya aho aherereye ngo nzamubwire amfashe, ko nta kindi yamfashe. Nabuze icyo gukora njya kuri polisi ye ikorera Kicukiro hano Sonatibe, mbabwira ikibazo cyanjye
barambwira ati icyo kibazo twebwe ntabwo kitureba, icyo ni icya ribu, niba uzakomeza ujye muri ribu bazagikemura. Inshuro zose nagerageje kuvugisha Dr. Murangira Thierry uvugira ribu by'agateganyo ntibyashobotse ko mubona ku murongo wa telefone, gusa n'ubutumwa bugufi namwandikiye ntiyigeze abusubiza. Umukozi wa ribu Kacyiru wakiraga kwihangana Jackson witwa Umutesi Kabaka nk'uko abivuga, nagerageje kuvugana nawe ku murongo wa telefone gusa cyumva ari itangazamakuru, icyo yakoze ni ugukupa telefone. Nitwa Kevin, ndi umunyamakuru wa BTN. Icyifuzo cyo kwihangana Jackson nuko yafashwe akabona umwana we ngo kuko ahangayikijwe n'imibereho ye, dore ko anatangaza ko na nyina w'uyu mwana yamubwiye ko nakomeza kumushaka azamwicaho kumumusubiza. Ambwira ati nugomeza kunshakisha nzamwicaho kugira ngo muguhe. Icyo nasaba ubuyobozi bukuru bwa RIB kuko ari bwo bwabo munyoherejeho, nabubwira ko ikibazo cyanjye n'ubu kitari cyakemuka kandi mfite resebusiyo zabo ebyiri z'inshuro zose nabagannye. Icyifuzo cyanjye ni uko nafashwa imyanzuro y'urukiko igashyirwa mu bikorwa nkabona umwana wanjye nkamwirera, kuko mama wamufata nabi ari kumwe nawe amurera mu buryo mbona butanshimishije. Ubwo rero mfite impungenge ku mwana wanjye, nkeneye ubufasha kugira ngo mbone umwana wanjye. Iyi nkuru mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU ruzagira icyo ruyitangazaho, tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Ibarushimwe bihuki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.